igihugu cyaba ari gito ariko ntituri gito dufite team dufite izina urwandu no musi rufite izina mu mahanga rutuma abantu bashaka kutuganaho mbese akazi twebwe dukora hano karana tworohera cyane kubera aho twageze Nyakubahwa ambasaderi urwanda hano mu Budage Igo Cesar ndabashuhuje Belize Kaliza wa RDB muri hano nk'abayobozi wa RDB ndabashuhuje nagira ngo tugirane ikiganiro mubwire abanyarwanda abanyarwanda batuye muri diaspora babona ibikorwa byinshi bitandukanye bikorerwa hano muri Rwanda rugari noneho mukaba muhibereye nk'abayobozi ba RDB mudusobanurire imishinga mufite uko muzana ibikorwa nk'ibi ngibi n'icyo mwifuza kugeza ku banyarwanda kubijyanye n'iri murika ryabereye hano I Berlin iki gikorwa cyo kumurika cyangwa kugaragaza u Rwanda muri foire cyangwa salon du tourisme ino Berlin ni gikorwa twatangiye hashize imyaka irenga 10 impamvu yabyo ni uko nk'u Rwanda tugomba kwipozisiona nk'igihugu kigendwa cy'amahoro umutekano ariko na cyiza ku buryo nawe gifite n'ibintu byinshi byishobora kwakira abanyamukerarugendo uko imyaka igenda ishira nuko niko tugenda tuzana utuntu tw'udushya mwimurika cyangwa kugaragaza u Rwanda muri salon du tourisme ibyiza twerekana ni byinshi ariko cyane cyane muri ITB hano Berlin twagerageje kwerekana ko u Rwanda ku baruzi abenshi baruzi nk'igihugu kirimo ingagi zo mu birunga ariko twagerageje kwerekana yuko hari n'ibindi byinshi bishobora gukurura abamukerarugendo icya mbere twasa nk'aho twakize imbere cyane n'ikawa yacu tukaba dufite abantu bakora ikawa cyane cyane ni wenda niba navuga cafe ya Cafe de Maraba bakaba bayiho bagenda bayitanga abatugana bose tukabaha kuri iyo kawa ikindi cya kabiri ni umuco wacu twagerageje kugaragaza dukoresheje ababyinnyi twazanye ababyinnyi kandi nabo nabo muri diaspora tukaba tubashimira cyane kuko gukomeza barushaho kubungabunga navuga kubungabunga umuco nyarwanda babyigisha abana n'abana babo irebero itorero irebero akaba ari bo baje bakagaragaza ibyiza by'u Rwanda ariko bishingiye ku muco ibyo bintu bibiri twabonye ko byakuruye cyane abantu baza bakareba bagashaka kumenya ku Rwanda tukaba twibaza yuko ari byo byatumye tugira umwanya wa gatatu muri Afurika yose kandi nibaza ko ari ikintu tuzaguma dushyira imbere Kariza najya mbabaze u Rwanda rwabaye rwa gatatu mu bihugu byose bya Afurika byari biri muri iri murika ry'ubukerarugendo ni irihe banga mufite kuko tuvuye ku mwanya wa cyenda mwebwe nk'abaruganiza ibi bintu ni irihe banga nk'uko bivuga umwaka ushize twari turi ku mwanya wa cyenda icyo twakoze by'umwihariko twashizemo imbaraga nyinshi mu kwitegura kuza hano muri ITB izo mbaraga twazishyizemo kugerageza kuzana udushya hari ibintu bagenda bakurikiza iyo bagushyira ku myanya wa mbere cyangwa kabiri cyangwa n'iyindi icya mbere twagerageje kureba ni umwihariko dufite nk'abanyarwanda abarikaba ari byo navuze mbere ho gato twaravuze tuti ibihugu byose wenda ngeranyije ibihugu tuturanye
bigiye bifite ibyo natwe dufite so twavuze duti ni iki kintu cy'umwihariko twagaragaza kihariye ku Rwanda icya mbere biragaragara kuri iyi nzu twicayemo aho twagerageje kuvuga ngo we design nta kuntu twayihinduramo tukazanamo akantu gagashya cyo twakoze nuko twagerageje kusa nkaho twiinspira kuri convention center Kigali convention center kabariho ni wanahabona kuntu hameze urebye ni Kigali convention center twazanye hano i Berlin ikindi cya kabiri ni kawa yacu kabari urebye ikintu cyakuruye cyane abantu bagana kuri stand yacu ku buryo naho twagiye tubona abantu bazanaza mu Rwanda baje muri ibyo twita agritourism agriculture tourism ikindi twibanzeho cyane ni umuco wacu tukaba twaribanze cyane ku mbyino nyarwanda bikaba byarakuruye cyane abantu ku buryo naho twavuzaga ingoma ukajya ukabona ukabona stand yose iruzuye nta hantu ushobora guca so ibyo bintu bitatu nibyo byatumye navuga ngo tujya kuri uwo mwanya wa gatatu tukaba twanamenye n'izindi navuga ngo criteria bakoresha ku buryo naho twibaza yuko tugiye gushyiramo imbaraga zishobora kazose ku buryo naho umwaka utaha tuzaba aba mbere nagira ngo mbaze nyakubahwa ambasaderi namwe sinzi icyo niba hari icyo mwakongeraho ku byo Kaliza amaze kutubwira hariyo byinshi yavuzeho ntaza gusubiraho ariko hariyo n'ibindi nashakaga kongeraho murebye imurika nk'iyi y'urukera rugendo yo ku isi simurika gusa yo muri Afurika n'iyisi abaje hano kumurika igihugu cyabo baje babishyiramo imbaraga nyinshi na mikoro menshi urebye igihugu nk'icyacu u Rwanda urukera rugendo ntiruragera ku nzego ushobora kuvuga ko twaba twishimiye kuvuga ko ariko turebye aho tuvuye naho tugana hariho n'imbaraga nkeya dufite na mikoro make dufite tugomba kwitaho cyane ku by'umwihariko u Rwanda rufite akaba ariyo icyo ari cyo kintu kidutandukanya n'abandi urebye uyu mwaka n'ubwa mbere dupresenta igihugu cyacu muri East Africa nka region bikaba ni imbaraga muri mu butkera rugendo muri region sitwe turi aba mbere ubundi turi aba gatatu mu bo twari twatangiranye ku present ariko kubera umwihariko wacu imbaraga tushiramo ari uwo w'ikawa bavugaga ari uwo w'umuco wo kugaragaza umuco nyarwanda arimwo ubuhanzi imbyino zituma abantu bashaka bagira inyota yo gushaka kumenya u Rwanda kugaragaza uburyo bw'umwihariko uburyo tuganira n'abantu uburyo tubana n'abantu ari byo bintu bituma urebye umukerarugendo icya mbere cyashaka agana ku bantu agana ku bwiza igihugu gitanga so ariko icy'ingenzi ni inyungu abona muri experience yo kubonana n'abantu rero abaje kugaragaza u Rwanda urebye uyu mwaka hariho Rwandair hariho tour operators dufite mu Rwanda abo bose akazi bakoze
kari gakomeye cyane kuko nibo bagendaga bahura n'abantu mu buryo babaganiriza mu buryo babaganaho nibyo byatumye byiha uwo mwihariko ari ubufura bw'ukinyarwanda ari bwo buboneka bwa mbere gutuma ahubwo nabaza ubundi uburyo baza kureba ninde afite presentation nziza ntabwo baza bivuga ko nje kureba ibyo murimo murakora baraza ukabakira ntunamenya nimba aribo abarbitre baza kuguha amanota ariko mu buryo muba mwifashe mu buryo muba mwinteractinga nabo nibyo bikugaragaza rero ubunyarwanda n'umuco wacu nasanze ari ikintu cy'umwihariko dushobora kwibandaho cyambere ikindi nabonaga cy'umwihariko urwanda rufite si umuco gusa hariho uburyo urwanda baba baruzi mu kubara gahugu gato ariko uburyo natwe twigaragaza ntabwo twibona bato igihugu cyaba ari gito ariko ntituri gito turigaragaza nk'abantu tugana ku bandi kandi niko n'ubundi izina u Rwanda nicyo ari cyo izina Kigali nayo nicyo ari cyo ni ukuganisha ku bantu ni ikintu rugari so u Rwanda mu buryo twifata nibwo buryo badufata kandi ibyo mbona mu minsi izaza imbere uko tugenda dufata ibintu by'umwihariko u Rwanda rufite nk'uburebye u Rwanda tufite nitwe twakuye plastique amasashe mu gihugu ahantu nk'aha ni ikintu twakagombye kugaragaza umuntu igihe abantu baje bakamenya ko baje mu gihugu ifite isuku ifite itemera plastique igira uburyo iprotecta nature yacu ibidukikije so tukanabyerekana bikaba ikintu cy'umwihariko n'abadagi bashobora kwigiraho ngira icyo ni ikintu twakongeraho ikindi internet ubundi aha turi twakagombye gukoresha internet n'udukaratasi tukadushyira ku ruhande ahantu bakabona ko twavuye aho tuva naho tugana turakoresha modernite yuko abantu bakazazi wacu bazakomeza bari connecte n'ibihugu byabo so hari ibintu by'umwihariko bike bike dufite mu Rwanda twakagombye kugaragaza mu kintu nk'iki ubutaha Rwanda izabigana mu Budagi so nacyo ni ikintu tuzashobora kugaragaza kabimurika y'u Rwanda yego ambasaderi nagira ngo mukomoje ku kintu cyiza cyane cya Rwanda rugari na Kariza yashobora kubitubwiraho ni mwebwe mufite ururembo rw'u Rwanda muri turisme abanyarwanda baratembera inshuti zabo ziratembera u Rwanda rumaze kugura indege ni iki mwebwe nk'abayobozi ari abahagarariye u Rwanda hano ari mwe muri mu gihugu mwatwizeza iki nkatwe tuba mu mahanga icya mbere navugaho burya gutangira kugira indege ikagera kugera muri ibi bihugu n'urumuri ru Rwanda ruba rugeze muri ibi bihugu so izafasha abanyamahanga kuza mu Rwanda ariko ikintu cy'ingenzi natwe ku banyarwanda tuba hanze iraguha ishema igihe ubwira umuntu ngwino uzaze kudusuhuza mu Rwanda akubwira ese nzahagana nte uti dufite nyabuna n'indege ishobora kugeza so ibyo ni ibintu bigenda byihesha agaciro igihugu ariko ni ikintu natwe abanyarwanda twakagombye gukoresha si indege ni yacu si amahanga ni abanyarwanda abanyarwanda bataha nicyo kintu bazakoresha abanyarwanda batuganaho kuko ubu abanyarwanda ntibagisigara gusa mu Rwanda basigaye batembera bagana aho ibintu biri aho ibintu bashakisha nibi ikintu nk'iki imurika nk'iyi ni isomo natwe twaje hano hari ibyo ugenda utahana wize urebera ku bandi
urebe uburyo abandi ba binzobere mu bintu bitandukanye njye nkareba nka PSF natwe dufite imurika y'ibindi kuki tutazana imurika nkiye mu Rwanda urebye uburyo bakora hano nabyo natwe twabikora ko dusigaye tugira ama conference mu Rwanda tugira ama expo mu Rwanda na expo ya nkiyi twayikora ariko uyikora ari uko wagize umwanya wo kubona ibintu nk'ibi nabyo byazamura umusaruro ikindi nashakaga kuvuga iby'ubukerarugendo ni ikintu cy'ingenzi u Rwanda turashaka abantu batuzanire investment mu gihugu turashaka yuko tuba isoko y'isi kugira ube isoko kugira uzana abantu bagani wawe ikintu cyoroshye cyambere nuko bakuganaho nk'abantu baje gusa gutembera burya umuntu aje gutembera hariho byinshi aba afite mu mutwe yibaza kuri Afrika yaza mu Rwanda akabona uburyo u Rwanda ruteye uno munsi bimuha n'ibindi bitekerezo y'uburyo yakorana natwe so ni tourism tuvuga ubukerarugendo niyo nshingiro yo kuzana investment yo kuzana ayandi ma entreprise yo abantu bakaba abandi ba ambassadeur b'u Rwanda kubera ibyo biboneye ngira icyo nicyo kintu nashakaga gushimangiraho kandi kumenya yuko aha na mikoro make dufite kuba turi abantu ba gatatu ba Afrika yose nakubwira ku mugaragaro ibihugu duturanye byose byashizemo amafaranga kuruta ayo twashizemo ariko kuba dufite diaspora ikazi katuganaho kadufasha mu kwerekana mu kugaragaza umuco hakaza abandi badagi twabanye neza bakagaragaza ikawa ryacu hakaza iyi ni murika si u Rwanda gusa u Rwanda twebwe turafasha yuko iryo murika u Rwanda rube rufite ahantu ruhagaze ariko iri murika ni abantu batanga izo serivisi bavuye mu Rwanda bo baratubwira ibintu u Rwanda ruba rwabakoreye ni gitangaza kuri bo kuko n'ahantu bataba ni nkaho mugiye ahantu uri umuntu utanga serivisi y'ubukerarugendo ugasanga uhuye n'isi yose ahantu hamwe so ibyo n'amahirwe utabubona cyane so nashaka gushimira cyane cyane RDB yakoze ibishoboka iyi myaka yose ikaba iboneka hano kugezaho u Rwanda rusigaye ruzwi twigeze kuba ba mbere muri mwimurika kandi nta mpamvu tudasubira kuba aba mbere kuko uko dukura n'abandi barakura ariko ngira uko tukura ariko tugana ku mwihariko niko tuzaguma turi aba mbere nta mpamvu zatuma tudasubira kuba aba mbere Kariza najya nkubabaze kuri mwebwe mwatutse mu Rwanda mwazanye nabande mwongere kandi mutukumbuza u Rwanda mutubwire nibyo muduteganyirije kugira ngo tubigeze ku banyarwanda n'inshuti zawo murakoze iyi salon du tourisme ubundi tuyitegura of course na ambassade kuko niwe bari kuri ground ariko mu Rwanda tuje nka RDB yego ariko hari abafatanya ibikorwa bacu bari muri private sector nibo navuga ngo bagira uruhare runini cyane kuko twebwe nka guverinoma y'u Rwanda tusa nkaho natuvuga ngo turi nka marketing officers ya tura promoting u Rwanda ariko aba tour operators na travel agents na Rwanda ya nibo navuga ngo abacuruza u Rwanda nibo bakora ama packages nibo ba connecting n'abandi ba tour operators muri ibi bihugu bitandukanye
So abafatanye ibikorwa bacu turazana buri gihe icyo navuga cy'umwihariko uyu mwaka nuko imyaka kugenda yiyongera niko bagenda umubare wabo wongera wiyongera ikindi nuko tugerageza gushyiramo aba top operators bafocusinga kuma product agiye atandukanye no kuvuga ngo dufite abo twita ngo aba high end tour operators hari nabandi hindi category nabo ni high end ariko bafite umwihariko kuri community tourism abandi bafite umwihariko kuri adventure tourism so tugenda tusangaho tushyiramo ama category menshi aba tour operators kuburyo naho umuntu wari wese watugana yabona umuntu umusubiza icyo rero nabwira abo muri diaspora b'abanyarwanda ko n'inshuti zabo wenda ku banyarwanda kumwihariko hari programme twatangiye cyangwa campaign twatangiye muri RDB yitwa Tembera u Rwanda Tembera u Rwanda kaberi specifically yarabaye nka developed ku banyarwanda kugira ngo bagere batembere u Rwanda twaje gusanga dufite ikibazo yuko ubwacu abanyarwanda tutazi u Rwanda kuva ku muntu mukuru kugeza ku muntu muto wamubwira ingagi akumva ntabwo ari ibintu bi wamubwira kujya muri Akagera twasanze umubare w'abanyarwanda utembera u Rwanda ari muto cyane so dutekereza ku gikorwa cyatuma abanyarwanda batangira kugenda basura u Rwanda wenda kuba tureba ubu muri diaspora ni ibintu byoroshye cyane kuzifuza gutembera u Rwanda wandikira kuri marketing@rdb.rw marketing@rdb.rw aho urandika ukavuga ko wifuza gutembera u Rwanda tugaguha information zose ku nshuti zacu z'abanyarwanda ntabwo ari byinshi nzakongeraho ambassador yamaze kubivuga icyo nababwira ni uko murakaza neza mu Rwanda information zose mukeneye mwazibona kuri website zitandukanye ya mbere mwakoresha ni rdb.rw narangiza nshimira cyane ambassade ya hano ya Berlin ngashimira cyane cyane ambassadeur na team yiwe baradufasha cyane nkanashimira cyane cyane itorero ryaje rivuye mu Bubiligi nkashimira mwebwe igihe mwitabiriye iyi salon du tourisme mukaba mwanadufashije no gusakaza amakuru nkashimira cyane abafatanyabikorwa ba RDB Rwandair n'abandi ba tour operators nkashimira aba Friends of Rwanda b'Abadage bagura ikawa ivuye muturutse mu Rwanda bakanayigurisha bari hano kuri iyi stand yacu nkaba nshimira n'abadufashije gukora iyi stand company yadufashije gukora iyi stand ndumva ari abo mukurangiza nagira ngo nk'uko bigenda mu Kinyarwanda ambasaderi adusozereze sinzi niba nyakuba ambasaderi ari icyo mwatubwira kugira ngo dusoze ikiganiro ku banyarwanda babonye uburyo bwo kureba ibi n'abatuganaho nashaka kuvuga ko iby'ubukerarugendo nk'uko twabivuze muri iyi minota ishize ari ikintu cy'ingenzi mu kubaka u Rwanda kubaka abanyarwanda urebye impact ubukerarugendo rubugira mu baturage aho abakerarugendo bagana ni nini cyane kandi ni impact itangirira ku munsi wa mbere abantu babaganaho ariko ikanakomeza ku ngaruka y'ibyo bagenda bavuga hanze uburyo experience baba bafitemo so icyo nabwira abanyarwanda muri rusange
mumenye ko ubukera rugendo ariyo kintu kizana imbaraga mu kubaka igihugu. Namwe mwiyumvemo ko muri part icyo kintu cyo kubaka igihugu. So igihe abantu babaganaho uburyo muganira nabo, uburyo mubakira, muba mwubatse igihugu cyanyu. Jyewe ndabashimira, ndashimira igihugu cyacu kubona aho kigeze, kandi akazi ko kuzana abantu mu Rwanda mbona gatangiye kuba koroshye, ndetse na dufite indege, dufite team, dufite izina. U Rwanda uno munsi rufite izina mu mahanga, rutuma abantu bashaka kutuganaho. Mbese akazi twebwe dukora hano karana twohorohera cyane kubera aho twageze. Ndizeye cyane yuko abanyarwanda tuzakomezanya uwo murava, uwo muco w'umubano, uwo muco wo kutuma abantu batuganaho. Tukaba mbifurije cyane ibihe byiza. Ngo rero mbashimire kubw'iki kiganiro nyakubahwa ambasaderi, nyakubahwa Kaliza wa RGB. Mwumvise ko akazi mukora mu gihugu ambasaderi abyivugiye ko basigaye akasigaye kaborohereza akazi, ubwo murabigeza ku Banyarwanda ko aba mu mahanga borohewe kubera akazi mukora keza. Rero mbashimiye rwose by'umwihariko uko mwatwakiriye nka igihe, kandi mbifuriza ibihe byiza.